Kubera wowe uzabona ubona uzanjobora. Harigori na mwiza. Njye nywaga inzoga. Eh? Njye nywaga inzoga, uzanjobora gute? Ubwo waje iwanyu. Fata. Wewe unachamuka. Fata. Inca. Ngore. Wacha Ubundi ujinga. baraguzaba umugabo ego. Nzaba. Umugabo, umuntu umugabo ataragira ubwanwa. Umva, ndagutunze. Iposho mo ntabwo ndaguhereza yebore. Ariko mereza iposho njya guhaha. Eh? Mereza iposho. Nabi bikunze nje kuguhereza. Ayiwe. Nzayigutuzamo. Igikukora ushaki. Ndashaka Ruwezi. Munzanire Ruwezi. Umva, nje ngukunda nk'uko isazi ikunda amabyi. Bizashira. Uri igicucu, mba nk'inda yawe. Suka. Abese utankubita hasi nkaguvuna. Cyuma. Icyuma kiri aho ngaho. Siwandekura. Siwandekura nkigendera. Inywani kujya. Mereza iposho. Sukuje. Mereza iposho. Ngwino hano. Sindo huyo. Wowe wacha Reka dutembereho ujinga. nimugoroba. Tuba bari duha amahoro. Mereza iposho mwana. Kubera wowe uzabona uzanjobora. Harigori na mwiza. Njye nywaga inzoga. Eh? Njye nywaga inzoga, uzanjobora gute? Ubwo waje iwanyu. Nzajya nzajyayo. Eh. Samereza nkigendera. Gahari. Ndamereza urukweto rwanjye nawe. Mereza ntabwo dufatanye. Nabonye ubumuga bw'umuntu ntari muzi. Ariko ubundi reka nkubaze. Sibyo? Ubundi byagiye. Biseriye. Oya nyine byagiye gute? Kabonye umuhungu atunze mu giti yadutse aponda ifarini. Ariko udatanga icyo yaguhamagaye. Nyine njye yamamagaye mu gitondo. Eh. Arambwira ati se uraza? Ndavuga ati wapi. Aho rero. Noneho mvuze Kivuga wapi rero. Mvuze ngo hoya, Joshua ahita avuga ngo njyewe ngo wasanga uri gukoresha chapu chapu, ahita Eh. akupa. Nibyo. Ndamwihorera ndiryamira. Noneho bigeze njya ndaryamye da. Kivuga ngo oya rero. Yabuze ibi bifarini byanyu mubifate ndabona ndakora indazi. Ndetse reka nze kubaze yumva si. Kamuga bigira gikora. Umuntu w'umugabo ntabwo agira gisoni, umva nkubwire, umva ndebe se. Icyo ni kimwe. Si wandeba. Man, Si wandeba, ntabwo barayishyiraho mani. Ni ukuvuga ngo sibyo? Reka si wandeba mu maso. Wapi, ntabwo nakureba. Mbese iyo mu Mama ndo wakata. Iyo mu gitondo nataza wari kubigenda nza gute? Wari kuba wapfuye, bari kuba bakujyanye kwa muganga, byari kuba byagiye gute? Nkawe waje nawe ibyo bintu. Kuma we. Bigoko. Buriya mu gitondo iyo ndaza, numva siwagira kaburage. Iyo mu gitondo iyo ndaza byari Ibintu kuba byari ushaka mbese. Yego. Uri ikiwera were kabisa. Ngo unashaka Ruwiza, na sisi wambonye ndikugusaba n'ifasho warinyimye. Uzavuga ngo uzandunga gute? Ntabwo. Ushaka kundunga sibyo? Ndikugusaba n'ifasho warinyimye, nase uzishyura inzu, dore ni amakode. Uzishyura inzu, umbahire, wungurire imyenda, ngere no gutaha n'itike. Ni inyitsi. Uzabishobora mbe musore? Ndekure wana. Ndekure. Ntabwo nyoko. Ngiye kumuha agatenge. Abaye ngo ni Ruwiza ategereje. Waje urikundera undi mwana. Waje urikundera undi mwana. Uti kujya mu banyarwanda. Turi igicucu.